Mwese uko mwaje kwifatanya nanjye mu rugendo rwanjye, mu bwitange bwanyu mwari kumwe nanjye mu gikorwa cy'agaciro, ntimwantereranye n'iby'agaciro, ndabashima. Nshimye Imana igira inama ikomeye kubona abantu bangana batya bafite imitima ituje baje kwifatanya nanjye muri iki gikorwa. Muri abaterankunga b'ukuri, ni ukuri ubwitange bwanyu n'ubufasha bukomeye kuri njyewe. Ndashima abangiye imbere bazana ubumenyi butandukanye, ari abayobozi b'itorero ndetse n'abandi b'ingeri zitandukanye. Bose baraje baramvura, ntibamvuna, bandinda kuba ikivume ngo mpinduke ikivume, nari mfite umuvunyi. Sinakibagirwa abanyibarutse, babyeyi banjye ndabashima. Muri inkunga yanjye ikomeye nagize, kubura n'ubwo mwanze kubura n'ubwo intego zitari zoroshye, mwabonye ibikomeye biza ntimwantererana, muranshyigikira, munshyigikira nta gutegereza. Amasomo yanyu atagira iherezo yanteye umutima mushya, migufi mu rugendo rwanjye rwa buri munsi. Ubu niyo ngenda ngenda numva nkomeye, nkagenda nkataza ntawe utazwa, n'ushaka kumputaza ndamwitaza. Amen. Mwamfashije mu bihe bikomeye, imitima yanyu ikomeye nk'imisozi bemerera kujyaho ntatekerezaga, atari uko mwibagiwe, ahubwo ari ukugira ngo nkunde nserukane bwema. Ni ukuri muri inkunga nziza idatera ibihombo. Amen. Umunyarwanda yavuze neza ko uburere buruta ubuvuke. Nimwe mwanshingiye umusingi w'ubuzima, mumfasha gukura mu buryo bwiza, mwanze gusuzugura agaciro k'uburere bw'ukuri, mumbera inzira nziza, munkangurira gukunda Imana ndetse n'abantu. Koko nta Mana iruta umubyeyi mwiza. Mwanyigishije ko umuco ari wo soko y'ibyiza, munshishikariza kugira umutima w'urukundo no kwihangana, munshyigikira mu nzozi zanjye, munyigisha gukunda umurimo no kubaha abandi. Mwanditse ku mutima wanjye agaciro ko kwiyubaha no kwihesha agaciro. Amen. Mu gihe cy'irahiro n'ubwigunge mwari hafi yanjye, mumfasha guhangana, munyigisha ubwenge n'umurava nkeneye. Nkeneye inama mumbwira amagambo y'ubuntu, mwantoje kumenya guhitamo no kwihesha agaciro, mwatumye menya neza uwo ndi. Amen. Mu bihe by'intsinzi n'ibyishimo mwari kumwe nanjye, twishimira hamwe, mubana nanjye, mumpa imbaraga none imbere y'imbaga y'abangana batya. Ndabashimye kandi mbizeza ko nzagenda gitore ntazigera nsubira inyuma. Amen. Ararekwa ntashira none. Munyemerere nsoze ngira nti naho imvi zanjye zaba uruyenzi, nzahora nzirikana inama n'impanuro mwampaye, babyeyi beza, ntirengagije n'abandi bantu bose nanyuze mu biganza bangorora. Ku bw'ibyo byose nahawe, ndabona icyambu kizira icyondo, ndabona ituze ari nk'umutako, ndabona icyuzuzo cy'umutungo, imbere ni heza ndahabona. Amen. Uwavutse neza yavukiye i Rwanda, uwakuze neza akurira i Rwanda, uwarose neza yagize umuryango, uwazikirije yagize mwe mwese muri aha ngaha, kandi uwo ni umwe rukumbi ni njyewe. Amen. Mugire amahoro.